Ihirwe Jean Maxime. Umuvugo Ndata Umurezi. Ndagushima Murezi mwiza, wowe wampaye byose, ubuhanga n'ubumenyi, wowe wandeze kuva ndi incuke kugeza ubu aho ngeze. Ndagushima imico wampaye, amahame ngenderaho na kirazira. Nzakomeza mushimire, nkuratire n'abatakuzi, Murezi mwiza. Ndagushima nanone igitsure cyawe uduhana utatwanze, ugira tudateshuka imico myiza, tukandavura imico y'uburara ituganisha habi. Ndagushima iki kiraro kirekire unyambukije, Murezi mwiza. Iyo ataba wowe sinari kuhirenza ubwanjye njyenyine. Umuhate n'imbaraga zawe zatumye ngera kuri byinshi ntari kwigezaho ubwanjye. Mbabajwe n'uko tudakomezanyije uru rugendo rw'amashuri, rw'amasomo, ariko ahari uzakomeza undengere, unsabire imigisha kuri Nyagasani. Aho ngiye harahanamye, kandi n'aho mvuye hari hahanamye. Impanuro n'inama zanyu aho ngiye nzakenera impanuro n'inama zanyu kugira ngo mbashe kuharenga. Murabeho barezi mwiza, mukomeze kurera neza, mukomeze inkingi y'uburezi. Sinshoje kubasezera, ahubwo ndasubiza. Yari umusizi usiga bakumbuje ijwi, Ihirwe Jean Maxime Samba. Hari n'undi mwana w'umukobwa, kubera ko twigisha uburinganire cyangwa gender balance. Ubwo reka nawe awunyuzeho, turabahera amashyi rimwe. Nari ngiye kuvuga ngo Amazina nitwa Umuganwa Karabo Sonia, nkaba ngiye kubagezaho umuvugo urata ababyeyi. Murakoze, Imana ibahe umugisha kuba mwitabiriye ibirori byacu. Njyewe ugiye kumufasha mu bufasha bukwiye banyita Ahishakiye Hadica. Mama mwiza, mama unkunda, mama ukundwa, ukwiye kurata. Shimirwa ibyiza, mubyeyi ubasumba. Impanuro wampaye n'impano wampaye bikwiye kurata. Ibere wampaye unsekera kibyeyi, umvugiriza ubuhuha, unsimbiza cyane, byanteye urukundo. Narakuze ndatebuka, ubwo naha iryo shuri, kubara ndabitaha, gusoma ibyanjye ubu ndabiba ubuhanga. Ibyo wampaye nakiriye byose, uzamura impande, umanure urudahwema, gahorana urugwiro. Birakubite menshi cyane, ariko nawe nawe. Nari nizeye yuko ababyeyi baramuha amashyi ntarabivuga, numvaga avuga ngo avuga ni ko badakoma amashyi, ni amabere bari bafite aya mwabahaye. Nta munkunda, mama wampetse, mama wampaye ibere, navugaga nti buriya umuntu wamuhaye ibere arahita amuha amashyi, ariko ntacyo muyakomye nyuma. Ariko mise mbibutse, ubwo abagabo twe twagendeye mu barimu, ntawatubuze, ariko turi abarimu ntabwo ntacyo. Iyo umuntu agushimiye umugore nawe ubyungukiramo. Turashaka ko umwana witwa Ateteraki aza akavuga ijambo mu izina ry'abana bagenzi be, hanyuma Modern Dance bakaba bitegura, bagahita bakurikiraho, bakaza bagaceza, mukareba byose barabizi, ntawamenya ikizamukiza. Niyo mpamvu byose tubareka bakabikora. Naze avuge ijambo mu izina ry'aba bana bose. Ntabwo turumva, turareba umudiho w'aba bakobwa. Nitwa Ateteraki, nkaba niga mu mwaka w'amashuri abanza, ndetse namwe babyeyi turabashimiye ku byo mudukorera byose, ndetse namwe barezi bacu, barimu mudukunda cyane. Igitsure cyose mwadushyizeho ntabwo ari uko mwari mutwanze, ndetse natwe turabakunda, ndetse namwe babyeyi bacu turabashimiye ibyo byose mudukorera, ntabwo ari uko muba mutwanze, ahubwo mwese turabashimiye. Ndetse namwe banyeshuri twiganaga, mumbarire ibyo wenda niba narabakosereje. Gusa namwe ndabashimiye mu ruhande rwayo, ndetse namwe barimu bacu mwese murakoze, namwe babyeyi mwabashije kutwitabira, namwe murakoze. Ibintu afite byose ni ukudushima. Arashima ababyeyi, agashima abarezi, agashima bagenzi be, agahita avuga ati: "Niba twaragonganye, mbasabye imbabazi mu izina ry'abanyeshuri bose." Ugasabye imbabazi ababyeyi, mwazibahaye? Mwazibahaye? Mubaha amashyi ubwo niba mwazibahaye twumva. Abarimu twe nta mwana ujya utugiraho icyaha, nta mwana ugira icyaha, nta munyeshuri ugira icyaha ku mwarimu, nta cyaha umwana agira ku mwarimu. Ugira udukosa dutoya tugahita tutugorora, tugahita tuba ibintu bizima. Nta munyeshuri ugira icyaha, cyokora agira ikosa. Ako gakosa rero niko tugorora kakaba ikintu kizima, ukakibyaza umusaruro, kikakugira umugabo mwiza n'umugore mwiza, ukarwubaka neza uko tubyifuza. Turi gutegerezaho gato Modern Dance ngo baze murebe abana banyu iyo batambaye amakanzu. Wenda hari abatigeze babaca iryera, ubwo Meshake arimo kubikurikirana ngo bageze hano vuba. Ndareba abantu bose barimo kwibaza aho baraturuka, nanjye simpazi, n'umuziki barabyina sinzi ngo umeze ute, ariko nibahagera nanjye ndareba nk'uko namwe muri burebe. Icyo nizeye cyo ni uko biraba ari byiza nkurikije uko ndeba babiteguye. Meshake ndabizi arimo kunyumva, ni ababangutse n'uwo muziki bawuringanize, nibura burimo baze batwereke ibyo baduteguriye. Hanyuma nyuma y'iyi Modern Dance turaza kumva ijambo ry'umubyeyi mu izina ry'ababyeyi twese turi hano, atugayire abarimu cyangwa abashime, adushimire ababyeyi mwebwe kuko nta cyaha mugira, adushimire n'abanyeshuri. Murakoze.